natwe turaho nyine turi bazima. Yego so narinje kure ko twabona umwanya rero kugira ngo tujye kunyereka handi bageze ashyinguye ngo ndebe ko nashyiraho indabo. Yego okay, reka rero ngende njye kwitegura hanyuma birafatana nk'iminota nk'itanu yonyine. Reka nyine kwitegura hanyuma ngene mpakujyane. Waje twita tugenda ndabyo se waziguze gutyo zirahari. Okay, ufite imodoka se kongeye umugabo duherukana musaza y'Iribageza Nyirantambara amubwiye yuko bagiye kujya kureba aho bashyinguye Iribageza ku irimbi. Aho se baba baragezeyo bikagenda utewa? Nta kindi kintu ndi bugusabe kugira ngo mbikubwire uko byagenze byose. Murabizi ngiye nigerera kuri tere icyo bita kubasogongeza cyangwa kubabonjesha mu Kinyarwanda. Reka nze byose mbikubwire. Mu gihe uri kuzana agatebe maze umushu uba ureba aho hasi nimba uri mushyashya ukore subscribe kugira ngo dukomeze twagura umuryango mugari wanyu w'iyi YouTube channel. Mbibutsa yuko nta yindi YouTube channel ushobora gusangaho ibiganiro nk'ibi ngibi by'inzira y'umusaraba usibye iyi YouTube yonyine, ndetse na film ukayisanga kuri ya YouTube channel yacu ariyo Nkuru Big Family inyuraho film. Mumeze neza, ndabasuhuje aho muherereye hose, abari mu Rwanda ndetse no mu Burundi n'abandi mu bindi bihugu. Murabizi ko mbakunda cyane. Abashu sibyo? Ese we murakoze. Ubu nababwiye yuko nzajya mbaha inkuru ya nyayo. Iyi mbundi ndaje nditereka ndavuga ati abasheri banjye reka mbanze mbaha inkuru ya nyayo maze mbabwire byose mbive imuzi n'imuzingo. Siko kuri se? Ubundi nongera mbabwira ati abamenye nago banshidikanya, abamenye nago bangereranya na twana tuza tugatoba ibintu bakaba bese ibyo batazi kubera yuko nabo ubwabo ntabyo bazi. Hanjye wigerera kuri teri mbabwira ngo mujye mukanda subscribe mu kanya ndibuze guhamagara cyusa kuri telefone maze mubahe kugira ngo mwiyumvire ibyo twavuganye, ndetse ufite ikintu wamubaza ajya muri comment nze kukimukubariza kugira ngo uze kumva yuko yagusubije. Abashu murakoze. Ese we murakoze. Reka nze ntabatinde mpite ndasa ku ntego y'ikintu ningiye kubabwira yuko Nyirantambara yagiye kwereka musaza y'Iribageza ku irimbi. Nk'uko mubibona hano ku ifoto murabona neza ko yari yamujyanye ku irimbi. Ibyo yamubwiye byose ufite amatsiko yo kubimenya, kandi byose ni ngiye uri bukubwire, nta wundi muntu uri bukubwire usibye ngewe. Nanabibutsa kuba mukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane mu ibi biganiro. Sinababwiye ko ari ngewe wigerera kuri terisi. Ubwo ejo twari turi gukina hari ikintu kidasanzwe cyabaye. Reka nze maze nkive imuzi n'imuzingo maze wisekere. Ariko ntago uri buseke, ushobora no kurira mwana. Ntago uri buseke, ndabizi umusheri ushobora no kurira. Rero nk'uko duherukana muri filimi, ubwo Kanyana yari amaze kubabarira Iribageza, ndetse Rugemana bari bamukubise mwana. Ntago wabibonye Sirambando Emile yamukubise ni iya nyayo. Nk'uko musaza y'Iribageza yaje akabaza Iribageza ati nashakaga kujya kunyereka aho bashyinguye Iribageza, bagatungurwa. Nyirantambara agahita atezamo. Rero Nyirantambara yese amubwira ati ufite imodoka kugira ngo amwijijisheho. Nyirantambara yese ashaka ikindi kintu amubeshya ntiyajya kumwereka aho bashyinguye Iribageza, aramubwira ati uzagaruke. Ndetse musaza wiwe wa Iribageza yagiye yibaza ati se kubera iki Iribageza muvuze bano bakobwa bakikanga habaye iki? Ahita agenda nyine nk'umupolisi yajya gushaka amakuru. Ibyo mbibabwira yuko ari ibintu bya danje narinje kubabwira. Murabizi neza ko ntajya mbabeshya. Rero mbabwira ati uramutse ufite impano iri n'itangazo ryo gukina filime ukaba uherereye mu mujyi wa Kigali, watwandikira kuri WhatsApp. Ntihagire umuntu uzajya uduhamagara, mujye mwihangana. Nimero yacu ni 0772 49 60 49 64 2. Mwihangane, nimero ibinjabutse nyine abasheri ntago mubizi se ko bari igihe bijya binjabuka. Ni 0772 49 64 2. Ukadusuhuza, ndetse bimwe byanyu byo kumamagara. Mwihangane, nimba ufite impano ujye kuri WhatsApp nyandikire abasheri. Sawa rero musigara amahoro, ndabakunda cyane. Ndaje mbaye ikiganiro nahamagaye cyusa mwiyumvire.